Hello, ikaze kuri music live hose by'umwihariko ushaka kumenya gucuranga gitari ukoresheje ugutwi. Yes, ukumva. Uyu munsi ugiye kumva indirimbo y'umuhanzi w'umunyarwanda muta Juno Kizigenza yayise Nazubaye, ubundi twumve twumve amanota yayo, turebe n'amanota yayo kuri gitari. Yes, reka tuyumve ubundi duhite tureba amanota. Yes, indirimbo ni ngiyi ndikumva njyewe wagira ngo ari kwicurangira hano. Yaba ari si minor cyangwa se do minor. That's a knee, A bemol, shape your bar code, Nia shape your bar in Mesagutia Sanswe. Immediate swift a shape, wouldn't you get fatira? Wouldn't you get fatta fa? Fa is Sansk, yes. Cut convented in bomb. Yes, muri kono kuri kwicuranya no kuri hano nukuvuga ngo ni ya yasimaye na hano cyase ya dominel icurangira kuri flat ya gutya ya maina yayo ngoba ngo imiryo yose ubifasha hano hanyuma ugafata iyi ibiri hano hejuru. F yo mitamfata ni shape, I take it like that. Ashira gatuciano ururukajyano. Yes, bisaga stretchinga intoki fresh. Nahano cyangwa se iyi nkecurangira hanyuma iri yes, indirimbo ndumva ari ano manota. Yeah,
Yes, murakoze cyane ndirimbo ni yo ngiye amanota nayo ngayo ubu wafata gitari nawe ugahita uyicuranga kora subscribe, share, like na comment ubundi mbazanire n'izindi.